Mugabo wanjye, mugabo nkunda, ngarukira sinagusenze, disi nagusanze nisanga kuva mu bwangavu no mu bukumi bwanjye. Noneho mbere y'ingeri y'urugo rwawe ndandagara nkaganurwa n'abagenzi, nditsamura nkikirizwa n'abahetsi, nahindukiye gufate mu mugongo nkagangabuzwa n'ubwigunge naragiwe n'ubwigenge bwawe. Sinagira nsangira dusobane nka kera utarasohoka, kera nyiri rudasumbwa ukinsimbagiza abasizi bakansingiza. Nanjye ubwanjye naragukunze, reka kwiheza mu rwawe ngo ushiturwe n'amahanga, reka kurarikira iby'isi bituma udashyigikira urwo washinze. Igarura umutima mu rwawe mugenzi, dore inka zirakamwa, ibigega birahunitse, imico yabuze kiba yuri inkangaza rukabukira, inzara ihari n'imwe n'intimba y'umutima ugukunda. Sinagira unsangira dusobane nka kera utarasuhuka, kera nyiri rudasumbwa ukinsimbagiza abasizi bakansingiza. Erega iwacu n'ahantu sinahangishijwe na ruzagayura, sinahunze amahoro y'akarande, inka nguyu ukuboza niyo yanteruye. Sindi ikinege, sindi n'ikinegu, sindi impunzi, sindi n'imfubyi, sindi igicibwa, oya, sindi n'incike. Naje murujwe n'urugamba, urugamba rw'urukundo rwo kubaka urwacu. Sinagira nsangira dusabane nka kera utarasuhuka, kera nyiri rudasumbwa ukinsimbagiza abasizi bakansingiza. Sinagira nsangira dusabane nka kera utarasuhuka, kera nyiri rudasumbwa ukinsimbagiza abasizi bakansingiza.